uyu munsi umutumirwa wacu ni Bwana Mutangana Jean Baptiste, akaba ari umunyemari ufite inganda n'ibigo binyuranye by'ubucuruzi. Bimwe muri byo nakubwira harimo nk'uruganda rw'icyayi rwa Karongi, urwa Muganza, hakabamo kandi n'urw'amabuye ruzwi nka Voltasperi. Akaba afite n'uruganda rukora amamatera cyangwa se amagodora rwa Kigali Foam, akagira n'inyubako ya Resident Hotel iri Nyabugogo ahazwi n'ubundi nko kwa Mutangana. Uwo mugabo rero niwe tugiye kuganira. Bwana Mutangana, tubahaye ikaze mu kiganiro. Kaze rwose hano iwanjye mwishyire mwizane. Mu gutangira ikiganiro cyacu Bwana Mutangana, nagira ngo munatangire mutwibwira ku buryo burambuye mu by'ukuri Mutangana Jean Baptiste ninde, ni muntu ki? Mutangana ni umunyarwanda wavukiye muri Nyaruguru ni 39, bafite imyaka 79. Akazi kanjye nakoze kuva mu bwana bwanjye ndi mutoya, ndi mu ishuri, mbese natangiye ibintu byo gucuruza muri 58. Wenda tutaragera ku rugendo mu bucuruzi, warumaze kumbwira igihe wavukiye n'aho wavukiye, ubwo muri icyo gihe mwaba mwarabashije kwiga? Narize ariko niga amashuri ya primary, ndarangiza umwaka wa gatanu. Tujya gushaka amashuri muri Kongo, kuko Kongo niyo amashuri yabaga. Njya ahantu i Bukavu, mbi Bukavu batujyana i Bupira ahantu hitwa Karambo, turagenda tukora ibizamini tubirangije. Hari muri 57 turangije ibyo bizamini muri Kongo, turagaruka dutegereza rezuruta ngo batubwire abatsinze cyangwa abatsinzwe. Ntitwabibona, haba haje kuko hari hatangiye kuzamo ibintu byo gusaba independence by'intambara, abarwana bashaka independence, by'amashuri birahagarara. Ntangira gushakisha ubuzima mu byerekeye kwihimbira imirimo. Hanyuma muri icyo gihe, muri iyo myaka ukiri umwana wiga mu mashuri abanza, no muri icyo gihe cyo gushaka amashuri muri Kongo, ubuzima bwari bumeze bute mu muryango wanyu? Data yari umuntu umutunze akaba umuhinzi, afite umusozi munini cyane yari atuyeho, afite abagore benshi, afite abagore batatu n'abana benshi, tukagira imirima myinshi, tukagira inka nyinshi, tukagira ihene nyinshi, tukagira intama nyinshi, tukagira aho duhinga henshi, tukagira akagira abana benshi n'abagore benshi, twari aho ngaho mu muryango buri. Ubwo wavutse mu bana bangahe? 18. Nyemera none twinjire mu rugendo rwawe rw'ubucuruzi. Mu by'ukuri watangiye gucuruza ute? Wabitangiye ryari? 58, ariko ncuruza ibintu bitari byinshi cyane. Hanyuma muri 59 niho natangiye kuba umutayeri, ariko ndoda imyenda yanjye. Hanyuma duhunga, nkungana n'abakozi banjye n'imyenda yanjye n'umuryango wanjye famiye, ariko nagira umusore sena narongora, kuko narongoye ngeze mu mahanga. Ubwo byagenze bite kugira ngo utangire ubucuruzi muri 58? Niki cyatumye uhaguruka ubuti ngiye ngiye mu bucuruzi? Abana kuri ko nagiye gushaka amashuri muri Kongo nkayabura, kubera ibihe byari biriho bya independence. Maze kuyabura rero nagarutse ndeba ibyo guhinga, asanga sinashobora guhinga, ntangira kwihimbira imirimo yo gucuruza. Ntangira gucuruza utuntu tw'abana dukeya nk'inkoto two mu isoko. Hanyuma nsanga n'uwo mukuru wanjye yari afite ipatani icuruza imyenda. Ubwo data yari umutunzi w'inka, mpa amafaranga ngura inka, ntangira kubona udufaranga dukeya ndacuruza, ariko duke cyane. Nacurujaga imyenda gusa, niyo myenda nacuruje, ningeze no muri Kongo n'imyenda nacuruje ngura n'imashini mu butayeri. Ariko apana umutayeri karifiye cyane. Hari umuntu wavuye ikansaza muri Nyaruguru gushaka nashikisha amafaranga, araza ajya mu isoko, abana tujya kumwigiraho kudoda, naho aratwigisha ukamudodera ukamuha amafaranga 200 kugira ngo yigishe. Ayigisha kudoda, ndamenya kudoda. Hanyuma nanjye rero maze kubona amafaranga nigurira imashini yanjye, ntangira kudoda kuko nibyo byari biriho. Hanyuma nkadoda kandi nkanacuruza, ariko kudoda naje gushyiraho abakozi badoda, njyewe sindote. Naje kudoda tugeze mu buhunzi, mbonye ko mfite umwanya. Imyenda twacuruzaga mu masoko y'iminsi ibiri, iyindi minsi nabaga ndi ku maduka y'abanyekongo ndoda kandi ncuruza n'imyenda yanjye. Ubwo rero mutangiye kudoda muri Kongo, mwakomeje kuzamuka mute? Twageze muri Kongo, aho twari muri Kongo haje kuba intambara. Muri Kongo hari zone yari y'Abarundi bafite n'umwami wabo, hakaba n'iyindi zone yarimo abanyekongo n'umwami wabo. Noneho abo bita Abafurero bajya kurwana n'Abarundi ngo bakora mu gihugu cyabo, natwe batuvana n'Abarundi tujya mu ntambara y'Abarundi.
n'abanyekongo turarwana nari nyina umusore tuba muri iyo ntambara noneho bamwe barahunga bakaruka i Burundi hanyuma hatera iyindi ya Murere iyo ntambara ya Murere nayo tujya kwirwana tugaruka muri Murere kuko tuvuye muri Murere jyewe njya i Burundi ni ukubera ko nari umutayeri ngeze i Burundi ntahura kujyana imashini mu isoko kudoda kuko ibindi byose byari byashize nsigaranye imashini gusa hanyuma ngira amahirwe mbona isoko ry'abarundi kudoda imyenda y'abanyororo ndotera abanyororo b'i Burundi bakampa amafaranga mbonye amafaranga nsubira mu isoko kuko nari nzi gucuruza imyenda mfatana n'abandi banyarwanda nari nasanze bagiye kera muri za 59 turamenyana ntangira gucuruza imyenda nari nsanzwe nanabizi noneho nanjye ntangira kubigisha nshyiraho umuntu ndodera noneho ntangira gucuruza imyenda ntabwo bari bazi gucuruza imyenda i Burundi abantu babo bari bataramenya gucuruza ntangira kuzamuka gutyo ndarongora warongoye ryari muri 63 mu kwezi k'umunani aho niho ntabwo narongoye nahipita abantu b'abacuti by'abasore nyine ariko ntituvuye ko niho natangiye kubona umugore bwa mbere muri 63 kwezi k'umunani ubwo umaze kurongora ukomeje no gucuruza urugendo rukomeza rute rero mu bucuruzi naje gucuruza ndakomera muri 63 niho nagiye hamwe n'abandi dushinga sosiyete yitwa y'abarundi yitwa asosiyasiyo komisiyare barundi yitwa asebe mba mambura ukomeye cyane noneho batwigisha uburyo dutangira gucuruza amakawa dutangira gucuruza ibibiriti amasukari amasabune na bintu byinshi turacuruza turakomera ngurambura imodoka muri 69 nibwo naguze amabisi yo gutwara abantu mu mujyi wa Bujumbura muri 72 dushinga iyindi sosiyete yacu yitwa Sonako iyo Sonako tukagura ikawa mu gihugu tukayisya tukayigisporuta muri 72 nibwo nagukiza uruganda naguta uruganda rw'amata rwitwa Karitere yashyira amata ariko niko ngicuruza imyenda imyenda ntabwo nigeze nyireka nshyiramo abakozi benshi ntangira kwa mudisitiribiteri w'amantuza w'amabyeri i Burundi twarangwaga ibyeri muri Buraseri ari mfite amakamyo 8 ayo mabisi ngezeho ndayareka nari mfite amabisi 4 ngezeho ndayareka njya mu makamyo yo kudisitiribiwa ibyeri ibyeri mbibamo hanyuma niyo reteri mbona haza kuza reteri ya leta yitwa reteri santarari irankonkira ansa cyane mbuza uburyo bambura amahoro mbese ugasanga amata yanjye barayatuka ngezeho ndayareka iryo reteri ndayireka ntangira gusaba uruhusa rwa ariko hagati aho nari mfite reteri nasabye uruhusa rwo gusaba kode d'importation kera nta muntu bahaga gutumiza ibintu hanze batamuhaye nomero babyitaga kode d'importation bahama kode d'importation yo gucuruza yo kurangura ama PFC y'iyo reteri ntibampa iyo gucuruza ibintu ariko ikode birimwe niwe wihitiramo ntibaje kumenya uko nagiye mu bya importation kuko nari mfite kode imwe gusa nkora ikintu cyitwa kode max kiwanjye jyenyine ntangira gutumiza imyunyu Dar es Salaam muri Tanzania hari aha uruganda rw'imyunyu rwari ahantu twa Uvinza muri Tanzania haza kuba rero penuri y'umunyu mu gihugu kubura k'umunyu ndetse n'aha mu Rwanda sinzi nzakumvikana n'abatanzania nsa nk'uko ndo nka monopole ariko si monopole mumvikana nabo bakampa umunyu mwinshi nkagera nkagura umunyu mwinshi cyane umunyu uranzamura hanyuma nza kubifatanya no kujya kujya no muri Zambia kuzana isima isima rero abantu ntibamenya inzira nshamo kugewe amayira yaguye kuba muri Zambia aza i Burundi ko umucuruzi ni ukuba tifu nta ugakurikira ni suwivi nza kuva muri ibyo bintu rero njya mfite bene wacu ikongo njya gushakisha inzira y'ikongo hari za wago zavaga darubani zihita Zambia zikaza zikagera ikaremi hari amato ya sosiyete y'abanyekongo yitwa senisitete iyo rero yantwariraga isima nyinshi cyane bigaca twakuraga isima ndora muri Zambia n'isukari bikagera karemi byagera karemi bikambuka bikaza i Burundi bikaba ibyanjye gusa nari mfite amato yazaga buri munsi ku mwaka umwe nigeze kwimporuta isima umwaka umwe gusa toni 2013 wari uwuhe mwaka 81 n'imporuta isima nyinshi cyane imporuta imyenda ikava mu Bushinwa hari sosiyete dongari biro komisiyari y'Abashinwa
abarundi bari bamenya gucuruza imyenda abashinwa nabo bakabakeneye abantu bakaza badushakisha kubera ukuntu nza amoko y'imyenda abarundi bakunda nkatumira imyenda myinshi cyane kandi burundi naho amabanki ntibari bamenya ko nta bakiriya bari bafite bo kuguha amafaranga abarundi bakamuha amafaranga banki hari banki yitwaga bebeya yari banki ubona ko ari akabanki gatoya ariko kakanyubaha cyane kuko nta wundi muntu wagiraga shifuti daferi nini ikora ibya importation n'umwe mu burundi wanganyaga nanjye ni jyewe no muri 2026 nijye wabaye wa mbere mu kugura ikawa mu gihugu kuko nari ifite amakamyo menshi hanyuma nkora ibyo bintu gutyo mu burundi erega abantu bamenye gucuruza vuba kera abantu ntibari bazi gucuruza byarakazi gucuruza mbere n'abigaga bose bigaga gutegeka ntiyaba bigaga gucuruza gucuruzaga babi ibyo habitaga abantu b'amagunira abantu b'amagunira basuzugu ntabwo byari biri imbere ikintu cyari imbere icyo gihe kwari ugutegeka wakugira hasi aho wicururiza abandi bantu bategeka ntibamenye ibyo ari byo ntibasobanuye nta nubwo banabyitagaho na busa gucuruza byari iby'abagereki abarabu abahinde nta munyarwanda nta murundi ibyo bya importation nta nubwo babigwaga bari bazi kutabishobora nicyo gituma nkubwira ko n'ibyo byanjye kugira ngo ndonke kode d'importation mu burundi cyanyoroheye kugira ngo kuko nababwira ko ari amapiyesi de rushanje ntumira y'intuze y'uruganda ariko hagati aho ngera n'andi mahirwe ndonka nasiyonarite ubwo rero urakomeza ucururiza i burundi kuki utari waragarutse gukorera bizinesi zawe mu rwanda nagaruka na politike ntiyankundira hari ibihe bibi bya politike kuri kayibanda uretse no kugaruka kwacururiza nta nubwo twahagenda byarazira twari abanzi b'u rwanda ku butegetsi bwa kayibanda hari amacakubiri ateye ubwoba witwaga inyenzi ntabwo ashobora kugaruka mu rwanda ubwo rero urakomeje ucururije i burundi twari tugeze muri za 80 na ubwo winjiza gasima nyinshi mu gihugu cyane ubwo baje kuhaba kugeraho kampanye yo gushaka ko bigisha ibintu by'amajyambere by'ukuntu bakora ibintu by'inganda ibintu by'inganda rero ndatekereza uruganda nakora rwampa amafaranga kandi nkareba ngasanga uruganda kuko nari mfite amaze kugira amafaranga menshi n'amabanki anyizera kandi ibintu byo gusa n'ubishoboye ntangira gutekereza ikintu cy'amapiri ya batiri na radiyo ndabitekereza kuko icyo gihe byari bikomeye gucuruza amapire y'amaradiyo kuko ni tekinoloji buriya iri hejuru cyane ariko sinayimbitse ko biri hejuru cyane gutyo icyo narebaga ryari isoko ryari rihari pe ryari rihari rwose ariko reba nawe mu gihugu hose muri ibihugu byacu nta hantu tekinoloji yerekeye y'umuriro nta hantu hari umuriro mu gihugu nta hamwe ariko ubwo hari muhe mwaka ubitekereza 2023 ubwo nibwo natangiye gushakisha uburyo nabona uruganda rw'amapire njya muri japo kujya muri japo rero umwana byari biruhije rwose kari akazi gakomeye cyane gufata indege i Bujumbura ikakugeza i Kigali muri taransite ikambara muri taransite i Nairobi muri taransite Adisa Abeba muri taransite Bombe muri taransite Peke muri taransite uko najya nshaka kujya he na pizaga kujya muri japo muri japo nta kuronka piza yo kujya muri japo kwari ukujya Hong Kong kujya Hong Kong ariko umuntu ashaka kujya muri japo mbanje guca mu Bushinwa duca mu Bushinwa ngiye guruka inganda zaho banjyana Gwanju njya Shangayi mba Shangayi ngaruka Gwanju mba Gwanju dusubira tujya Hong Kong noneho kujya gushaka viza zo kujya twashaka kujya muri Taiwan Taiwan rero nta hantu waba ushobora kubona viza atari muri Japo na Hong Kong Hong Kong niho twasipatiye viza ariko umufuroniseri wo muri Japo ufite inganda muri Taiwan yari umujapone nanjye nashakaga mbere yo kugira ngo ngire icyo nkora ruko mbona uruganda mbona aho bakora amapire ubwo narebye amapire yo mu Bushinwa ndeba ukuntu bakora zenke gukora zenke ko twavitsaga zenke kuzayikora muri Congo kandi zenke iroperezanta 40% by'amapiri y'ipiri ubundi ipiri rikoresha materi poromiyeri zinyuranye 36 niko n'imashini ziba zingana basanga
zinc yonyine ukora uruganda rwa zinc kugira ngo uronke iryareye ngo tu zinc ugomba gukoresha amatsiripromiri ni nk'uru ruganda ubwarwo rwihariye kuva kuri urwo ruganda rero ukajya gutsinda bwana porosisisi yindi ni ibintu birebire cyane mbese mu jamake uruganda rw'amapiri rwatwaraga imiliyoni zine n'irusuta amadolari ariko amadolari yari yoroshye kuyabona kuko icyo gihe idolari rimwe ryapfunjaga amafaranga y'amanyarwanda 63 ryapfunjaga amarundi 62 ariko n'aya marundi cyangwa amadolari amanyarwanda kuyabona ntukeye ko byaba akabyoroshye oya byari ibintu bikomeye icyo kiyumva amadolari miliyoni zine z'uruganda rw'amapire banki imwe ntiyashobora kubiguha kereka banki ebyiri ndibuka i Burundi ko banditse guteranya ari banki zibiri urandaza ndubaka i Burundi nubaka i Burundi uruganda rwitwa Burundi batiri ndetse ndarwubaka ruzuranda rukora ndubonamo amafaranga kuko abakire sinagomba kwiza byari benshi cyane hanyuma ndareba ni ahangaha mu Rwanda nta ruganda ruhari nihajya nikanga abahindi bashaka kwakira Burundi uruganda ntangira kuza mu Rwanda ndasaba birandushya ariko ndabikora ubwo waje gusaba mu Rwanda ryari 1987 ariko nubaka uruganda n'urwuje 1989 hagati 1989 mbona maze kuzita uruganda numva intambara iratutumba numva bimeze nabi ko navuga nabivu kandi nkavuga nabi Burundi nza kumenya ko nibeshye mera ku 1990 mbere ko intambara itarandahuka napfuye aha gatandatu n'abatera ku cyumweru tariki 30 nibwo navuye ntambara ateye namaze kugera inairo ubwo ariko kwakati kandi sinari nzi gukora ka kazi k'inganda mbere ko ngenda i Kampala ntangira gukora uruganda i Kampala hano nari basizungu rwa sosiyete Rwanda tutobatike ngenda i Kampala ngenda i Kampala n'amakuru n'uruganda rw'amabuye nabwo rw'amabuye kwa Kampala batiri ndetse uko niko napfuye mu nza ngaruka hano ubwo rwo muri Uganda warutangiye ryari 1992 ariko imashini nari ntambara irangiriye nazimwe neza nagaruye hano ku bitaha byari babipiye nagi nanagimwe kijyari byo nari nasize hano ntabyo naza basanze barabisenye nk'ibindi byose cyane cyane ibintu byari by'umuntu w'inyenzi urumva nako ngarutse inyuma muri 1987 ubwo ugaruka gushinga hano uruganda rw'amabuye mu Rwanda byarakoroheye kuguha ibyangombwa kugira ngo utangire uruganda nari mfite nationalite y'abarundi ntabwo nari mfite y'abanyarwanda byaranyoroheye ntabwo byangoye cyane usaba ndabwo usaba bakeneye abantu bazana amafaranga mu kanya warumbwiye rero ko ubwo wahise ushinga urundi muri Uganda muri 1992 ari rwo noneho wavuyemo ibikoresho ubyimurira mu rwaha mu Rwanda nyuma yaho jenoside yakorewe abatutsi n'urugamba rwo kubohora igihugu rurangiriye ubwo wagarutse ryari nyirizina icyo gihe nari kumwe nabo ntibaburi aho nari Kampala ndi none nabo nari kumwe nabo twarazanye nasanye n'abandi twari kumwe muri ibyo byose nakoraga ibyo nkanda ariko nakora n'ibindi kuwongeye no gusanura uryare icyo giye muri 1994 ngiza hangana ise ninjira muri urungu ntangira kurusana 94 urarusanye ubwo nabwo isoko ryari rigihari ry'amabuye we wagira isoko utagira abantu n'abantu babi bahari natangiye gusana nta bantu bari bahari byari bibazo ubwo rero ragarutse urugendo rwawe noneho mu zindi business mu bucuruzi muri rusange nyuma ya 1994 rwo ruteye rute nari mfite rukorogana kuri Kampala na rugurishije gurisha amadolari 1700 gurisha mbese 1800 gurisha n'urundi nayo ifite muri Kenya 1600 ayo bafite amazu mbona ifite amadolari hafi miliyoni 1400 amafaranga yose mbonye amadolari yose mbonye ndaza nangura ku Instagram ugahana aho itukomeza uruganda rw'amabuye nta zindi business wese winjiramo muri icyo gihe nahise zinjiramo natangiye kuzuza bya bindi bya importation by'iwanjye nemora tumunyu nemora tamasukari uko ntangira gucuruza isukari cyane cyane ipfa muri Zambia uko nari mazi na masima aho simirwitsi ya nayo ntangira gucuruza masima ntangira gucuruza amafera beto umva nari mfite amafaranga ntangiye gukora ibintu byinshi nari no gusana ibi byanga n'amabanki aranyunganira kuko nari mfite amafaranga nange ndibohora hanyuma abantu bajya bibaza uruganda rwa Voltasper rw'aya mabuye ya Voltasper uracyakora rurakora ariko twahinduye izina kitwa Rio twakurikira Voltasper naho bona byanditse hari ariko mu byukuri amapira ya Voltasper dukora ni make cyane
ntabwo twayafunze ariko ayo bashaka abantu n'iriyo kuruta porotasiperi tukabakorera ariyo kubera iki mwahinduye ibintu birahinduka urabona kuko mfite n'urundi ruganda rw'amabuye muri afurika tisite narwo rukorera ariyo ntayo nta muntu utazi nari ariko porotasiperi ntabwo abantu bumva neza ibyo ari byo kandi ntari nashushanyijeho ariko porotasiperi ni ikibatsi kiriho gusa mubona isoko rigihari ry'amabuye nk'aha mu rwanda oya ntacyo ni dukeya twanarangiye imashini nazi ko abantu jensi karanye imashini nke cyane zisa nk'uko zamfiriye ubusa ari iz'i Burundi zamfiriye ubusa ari izahangaha bibye n'izasigaye zamfiriye ubusa nabikuje muri sikarape kandi byarantwaye amamiliyoni n'amamiliyoni y'amafaranga kubera tekinoloji irahinduka ubuse wambwira nk'abantu bakoraga amasaha baracyafite isoko hariyo bafite abantu bakoraga ibyo bita amatiregisi bya tezefu bya telegaramu biracyafite isoko ntasuku bifite ibintu rero tekinoloji igenda ihinduka tekinoloji ikajyana n'ibyayo ubungubu hariho amaradiyo ucomeka ku byose akoresha akura kera ntibyabagaho nta radiyo yakoreshaga akura bagakoresha izi za soreye energi soreye ubu nizo zikora ahantu hejuru kera ntibari bazi n'ibyo ari byo ubuse ibintu bigenda biva ku isoko ni byinshi cyane ni byinshi cyane tekinoloji zihinduka umunsi ku munsi na telefone zakoraga sizo zikorwa mu rwego rwo kujyana nayo kujyana n'iyo tekinoloji muri gukora iki mu rwego rwo kujyana n'iyo tekinoloji wenda icyo mvuga nk'ibintu mushobora gukora nabyo bijyanye n'iyo tekinoloji ubungubu ninjiye mu bintu by'ibyayi nta n'ibindi nkora kandi noneho nta n'ibyo nkora bikora abana bazamenya ibyabo igihe byanyuze n'uwo birangiye ubu ndi muri pansiyo ahangaha ndashaka kugaruka ubwo ibikorwa byanyu by'i Burundi byo muri afurika y'epfo byo muri kenya biracyahari iby'i Burundi birahari no muri afurika disiti birahari cyane cyane muri afurika disiti birahari kuko ni naho ufite abana afurika disiti mpafite abana banjye barahari i Burundi bafite inshuti zibikurikira nta kibazo bifite kandi nta n'ibyo nta kibazo kabisa ari byo urundi nta kibazo bifite ari n'ibyo afurika disiti nabyo nta kibazo bifite ese mufite abana bangahe abana byaye koko amaraso yanjye 12 ariko umwe yarapfuye yari umusirikare nkurikije urugendo mwambwiye rw'ibikorwa mwagiye mukora mwagiye mushora imari mu bintu bigiye bitandukanye imyenda amabuye transporo importasiyo y'ibintu bitandukanye muri matera n'ibindi bitandukanye mu cyayi mu by'ukuri kuki mwagiye cyane n'amabanki na asiranse kuki mwagiye mushora mu bintu bitandukanye uri umucuruzi mbese uri icyaro bita n'amafaranga ushyira mu banki utegereze ko adevariwa buri amafaranga aradevariwa buri kanya ntabwo ari byiza rero kubika amafaranga ahubwo wabika ibintu ngarutse inyuma rero wambwiye ko ikintu cyabanje kuguha amafaranga cyane ari ugucuruza imyenda na n'ubu uracyacuruza imyenda oya nta myenda acuruza kuko imyenda ntibigikunda kuko kera twebwe twasaga nabikubwiye mu ntango ko twasaga n'abafite monopole ariko mu by'ukuri nta monopole twari dufite kuko nuko abandi batari babizi kera nta n'abacuruzi babagaho hariho abahinde n'abagereki n'abarabu abo bamaze kugenda igihugu kibakaho abirabura batangiye gucuruza ej'ubundi muri za 1992 nabo batangiye kubura imirimo yo gutegeka aha uracuruje rero mu by'ukuri hari abantu baba bashaka gutangira gucuruza muri iki gihe b'urubyiruko bari gukura ibanga ryo gucuruza kugira ngo ugere ku mafaranga ni irihe mbajije ibintu byiza cyane nanjye bihora bimbabaza iyo usanga abantu bicara ngo nta kapitali bafite ntabwo ari byo gutangira gucuruza utazi n'icyo uri ushaka gukora ugatangira no kwinjira mu madeni utangira na tuke twawe tukakunana n'utwawe kuko gutangira gucuruza ni ishuri nk'ayandi ntabwo uri wakwigira ku bintu by'abandi ujye kubikiniraho utangira kwigira ku byawe kandi ntibishaka kapitali nini kapitali ntabwo ari ko gucuruza amafaranga nkubwira ikintu kimwe ugomba kumenya n'undi wese ucyumva kimenye abantu bose bakijwe na banki n'abantu bose bahombeshejwe na banki bishaka kuvuga iki bishaka kuvuga kugira ngo ukore amafaranga ya banki
ugomba kuba uya wayabaze neza ko ntangaruka ubyafiteho naho utayabaze neza ukafa kupata ngo n'amafaranga gusa ni nko gufata umugozi ugashyira mu ijosi ntibibaho ni ibintu bibi cyane umuntu wese ushaka gucuruza gucuruza ni ibintu bitatu cya mbere ni umwete cya kabiri ni ukwihangana cya gatatu ni ukubara kandi ukabara vuba utagiye muri ya mibare yo hirya no hino naho waba ucuruza amagi cyangwa ucuruza imineke ariko nta utayashyizemo ibibazo arakungura kandi ukagira amahoro nta kintu kibuza amahoro nk'ibintu by'abandi kuba ufite iby'abandi uzi neza ko ba nyirabyo bariho bakureba ntabwo rero washobora gukora utagira amahoro ugomba kwisanzura kugira ngo ukore neza no kubuza abana kwirukira amadeni ariko bakubwira ko impamvu bayirukira ari ukugira ngo n'igishoro ko nta gishoro bafite muri rusange ariko ntiwumvise ko navuze niyo waba ucuruza imineke cyangwa ucuruza amagi cyangwa ucuruza itomati bitanga amahoro kujya kuruta gufata amafaranga ya banki udafite neza icyo uyakoze utayafitiye porogaramu bivuze ko abantu bakwiye kwiga guhera kuri dutoya aho guhera kuri binini nuko ntabwo ugomba kwiga ngo wigire ku bintu bitari ibyawe kuko byose ni mu mutwe kandi ugomba kwigomwa ukigomwa umwanya ukigomwa ukanishonjesha ariko apana kwishonjesha ntuvuge ngo ngiye kunywa amayoga udafite amafaranga ngo ngiye mu biganiro nta mwanya ufite ngo ngiye mu maraha nta mwanya ufite ugomba kubara ibi biganiro ngiyemo biranyungura iki izi nzoga ngiye kunywa ziranyungura iki iyi myenda myiza nshaka kugura iranyungura iki iyi modoka nshaka kugura izanyungura iki imodoka ni nziza cyane ariko ufite icyo uyikoresha ifite ikikuzanira ntabwo ari ukugura imodoka gusa ngo ndereka ikintu rero gikunda kugira n'abantu aho kugira ngo bakore ibintu bibashimisha bakore ibintu byo kwereka abantu kirazira ugomba gukora ikintu wumva ko ubwawe kigushimisha ntugakore ikintu ngo urashaka gushimisha abantu nta kintu abantu bashike bashima uvuze ku kintu kijyanye no kwiyima nawe ukora wariyimaga cyane mu buhe buryo cya mbere ni ukwirinda ikintu cyose kigutwara ikirenze icyo wungutse niba wungutse amafaranga icumi ugomba kurya abiri ariyo azatuma uzamuka niba ngo nawe wakuze rwose uvuga uti niba nungutse icumi ndarya make ayandi nyabika azanzamure cyane wakoze ubucuruzi kuva muri za 58 ndagira ngo ungereranyirize gukora ubucuruzi muri iyo myaka ya za 60, 70, 80 no muri iyi myaka turi mu bungubu ubigereranye ute ibyo ntukagereranye ibintu bitagereranika mbaje nk'ubu ucuruza utagira telefone ucuruza utagira imodoka ucuruza utagira umuhanda wacuruza ute byari imvune gucuruza nta telefone gucuruza nta muhanda nta banki wacuruza ute kera ni ko umuntu yabagaho nta telefone zabagaho nta banki zabagaho nta modoka zabagaho urabigeranye nibyo koko shyubu ni amaraha bari mu ijoro nuko batabizi nshaka kuvuga ko byoroshye cyane kera byari bikomeye ukomoje ku kintu kinyibukije aho rumwe mu rubyiruko muri iki gihe bakubwira ngo hacuruje abacuruje kera abo bantu simbatutse ariko simbumva na gato ariko kubera icyo utabumva nuko ibyo avuga bidahuye mwese umuntu yakubwira ngo subira ibwana ukuze ukumva ko atagututse nawe si umuntu uvuga ngo urashaka gusubira ibwana ubwo wabumva ntabwo abantu rero gucuruza no mu ishuri abantu bagira amanota amwe kandi biga bimwe no gucuruza n'ubu ahubwo rero ikibazo cyo mu bucuruzi hari abantu bacuruza bazirana nabyo guti kuki ubucuruzi buzirana n'iki nakubwiye ko ubucuruzi cya mbere kugira ngo ushobore gucuruza neza ni ukuba unete ni uko utabeye nta mucuruzi ubeye iyo wabeshye rero abantu bagutera icyizere kandi icyizere ni bwo bucuruzi na banki burya nabaye amagaranti umucuruzi wa mbere ku isi ni banki icuruza amafaranga atari ayayo ikunguka
kurusha abendeyo niwe mucubitiro twese twigiramo banki kugira ngo amafaranga yikunze neza ntanagarandi kwaka ibikunze kakwizera icyizere rero kugira ngo abantu be gukuraho icyizere be kugukuraho icyizere ntukabeshye ntukize wese wakwiba umukiriya akaza agaruka kugurira utakaje wabeshye umukiriya se akaza agaruka kugurira utakaje wabeshye umuntu se ko amafaranga asirikira muyahererekanya ukamubwira uti amafaranga nzayaguha hirya ejo akayaguha ukagenda ukarangura uti ejo nzaba nacuruje icyo gihe utacuruze uramwereka ukamuhaye wacuruje nawe arabibona ariko se wamubeshye ngo uzamuha amafaranga ntuzure kuyamuha ntabwire undi undi nawe akabwira undi kirazira kubeshya umucuruzi kirazira kuyobora umucuruzi ntiwibe banki kirazira kutaba mu mategeko uri umucuruzi ubucuruzi rero abantu babyitiranye bazi ko abacuruzi ari ibisambo nta mucuruzi w'igisambo ubaho ntashobora gucuruza yiba ugomba kuba uri umukirisitu kuba umukirisitu rero ni ukuba umukirisitu mu mutwe akavuga ati ngewe iki kirazira wiba uri umucuruzi ntaho bikugeza wiba banki wiba umucuruzi mugenzi wawe wiba umukiriya wawe icyo ari cyo cyose niba umuntu umuguze ikintu cy'amafaranga ibihumbi ijana akaguha ibihumbi ijana na cumi mubisubiza icumi rye bika ijana ryawe icyo mwumvikanye nicyo ukora ntukore ikiriho kontorere y'icyo mutumvikanye hanyuma wambwiye ko mu bihe byanyu gucuruza byari bigoye ubigereranyije n'iki gihe ubwira ko byari bigoye nta telefone nta modoka ibintu byinshi nta banki ntacyo mwe mwabikoraga mute mwabashaka kubikora gute muri icyo gihe kandi mukazamuka yewe mukanakira hari umuntu ushobora kubaza akakubwira ko atungwa n'impungure wowe rero wareba umuntu ufite impungure ukamubaza uti ariko impungure zirya ute umuntu iyo avunitse amenya no gucumbagira ntawe urya ikitamugoye abantu babo bashaka kurya ibitabagoye ntibibaho abanyarwanda ntibabivuga nuko abantu bagomba kubacira umugani ntibamenye icyo uvuze ariko abanyarwanda bumva ikinyarwanda bo baracyumva ubundi ibintu ni bibiri abanyarwanda baravugaga ngo busabwe imbeho ni ubukire ubukire rero busabwe imbeho ni ukuvuga iki ni ukuvuga busabwe imbeho byuka kare ntutinye imbeho ntutinye imvura niba rero imbeho ije nawe ukiyorosa ugashaka n'ubukire ntibijyane sinzi ntabwo mvuga iyo mvuze ibintu nibyo na byo ntabuze abana bo bibabwe ntibumva iyo mvuze imbeho nkavuga ko kwiyorosa kenshi bumva imbeho nyine ariko si byo ni imbeho ariko mu zindi sanse nyinshi kugira ngo icyo kirumvikanye busabwe imbeho ubukire ntabwo uzabona ibintu wicaye hasi haguruka nka bya bintu bisubiyemo genda icyo wabyumva kubura kuba urukuta nko kugira amafaranga mu kuba agitifu hariho icyo bacyumva kuba agitifu kandi ukagira ibyo wigomba kugira ngo ubone ibindi namwe rero nubwo byari ibihe bigoranye byabasabye kwigomwa byinshi byabasabye gukora byabasabye kwirinda iyo mbeho mu bundi buryo bugiye butandukanye ku itariki ya 21 mu Rwanda hasinywe amasezerano y'isoko rihuriweho rya Afurika nk'umucuruzi biriya wabyakiriye ute bivuze iki kuri wowe ngewe se nakubwiye ufite imyaka 79 ubona byakiriye neza nakubwiye ko nkange nkubwije ukuri kandi bifate ko mbyumva n'uko abantu basa n'uko batabyumva tujyane icyayi mu mbasa ku munsi bagura 15,000,000 z'icyayi z'ibiro by'icyayi bigurwa n'abandi bigurwa n'abantu badahinga icyayi nitwe tugihinga tukakijyana mu mbasa ahantu muri Canada bakaza bakakigura mu Burusiya bakaza bakagura muri Amerika bakaza bakagura mbese mu Buhinde beza kiri ariko nabo baragura
mushimo barakweza kinshi ariko no baragura kuba mu cyayi cyane ntibabone cyayi kibahagira ubuse nk'abanyarwanda icyo cyayi bakakijyana Brazzaville bakagifuruze bakagijyana aho hose badahinga cyane ni henshi cyane wanakugira ngo ucuruze icyayi hariteke nta kintu bahindura uko tukibaye niko bagigurira ariko ntabakire bake ubuse ningenda kujya kudetaye icyo cyayi cyanjye ahari hose nzaba ngiye mvuze ko kuri icyo gitabo nuramuza ngo mbyumva gute wowe ubwo ntubyumvise muri Afurika ari hose ubu nzagera nicare hasi mfunga icyayi kiri mu tuya twa tibag mbaye wama amafaranga mbura icyo nyakoze ntabwo uzaze nkujyanira uzihitire mu gihugu ushaka ugenda ushyiraho akabutike n'aho abandi bazi bakurangura ni ibintu byabashimishije nk'abacuruzi cyane dusozere ikiganiro tugiranye ndagira ngo ugire ubutumwa ugenera abadukurikiye bose kuri Radio Rwanda tubona base ariko namwirwa mubaha ikibazo nuko benshi batumva nabigenzane turabubaha nabo twicaranye turabubaha ibintu birahari ikibazo numva rero gihora kinzonga nshuti yanyu ni ibintu byo kuri wajya gusaba akazi akazi se barakasaba kandi barabwira bati nimwihimbirime urya muntu wavuze ngo nibihimbirime nuko ngurya umupfu urwara ngo arinda gushyirana ku igufa ubundi yari yarangije kubakiza rirya jambo ryari ryabakirije abumva burya barumvise ahubwo no kutabona urerezuruta muri aka kanya ariko rinjira mu myaka icumi urutsare w'abanyarwanda uko bizaba bimeze kubera rirya jambo yavuze ati nimwihimbirime abakiri muri nyirayo yo kuba ngo barashaka ibirimo sinzi icyo bashaka no kwanduranya yarababwiye ati nimwihimbirime ni ibintu yavuze kera umukuru w'igihugu yabivuze kera kandi nibyo rwose uriya muntu areba kure terebe nibuka ko yabivuze muri university Butare sinibuka umwaka ariko nayabivugira iryo jambo rya mbere niho natangiye kuryumvira ati nimwihimbire imirimo uko mungana uko mwese siko muzabona ahantu mukora muri leta ubusa bamaze kwihimbira imirimo bakurikije rya jambo bangana iki miliyoni n'imiliyoni werindira mu myaka icumi uzaburera ku Rwanda ruzaba runo bariko utangiye urabona zasinye nzibikwereka ahubwo abatabibona n'abasinziriye ntazi uko basinziriye ntawe uzi igihe bazakangukira bafite defo imwe kandi tuzagira aho bageze ntibabaza umuntu akubwira ati wambwiye uko wabigenje nanjye nkagerageza kwibeshaho n'umuryango wanjye ahubwo abayazamuye ibitugu nk'abagupinga birambabaza ariko cyane iyo ubona umuntu mutera nko kwawe wagenda ngo arashaka yabuze akazi ubundi nzakabona wamutse dukora iki ngo nta kazi ufite ndicaye kuzageza ryari ngo ubonye akazi my god ubonye akazi ugahawe nande ngo nzakabona ubu imana izakora ibyayo mva nawe abanyarwanda bajya kubavuka burya ngo yambariza ku ziko ikagusigira imana yisabira wicaye iruhande rw'itsiko kuko ikiri hafi n'ipfu iragusereta wicaye aho ngaho aho ikintu nakubwira gutya imbwa yiruka iruti nayo yicaye nawe umuntu aricaye ngo arindiriye ngo uzamuhe akazi ngo afite diporome turabashimiye rero kuri iki kiganiro muduhaye urakoze cyane nawe gushima gushima ni umuco mwiza nanjye ndagushimiye kumbaza ubunararibonye ku kazi nakoze nshimiye cyane arakoze cyane umutumirwa wacu w'umunsi nk'uko mwabyumvise ndi kumwe na Mutangana Jean Baptiste w'imyaka 79 akaba ari umugabo umaze imyaka 60 mu bucuruzi kuri ubu akaba afite inganda n'ibigo by'ubucuruzi bitandukanye mu Rwanda nakubwira nk'uruganda rw'icyayi rwa Karongi urwa Muganza uruganda rw'amabuye ruzwi nka Voluta Speri ariko nk'uko yabisobanuye mu kiganiro akaba basigaye bakora ayitwa Rio n'ibindi bigiye bitandukanye nakubwira kandi ko ari nawe ufite inyubako yitwa Resident Hotel iri Nyabugogo ahazwi n'ubundi nko kwa Mutangana naho dusoreje ikiganiro twagiranaga nawe gusa nizere ko hari byinshi mubashije gukuramo